Umuntu wavutse 2001 25. afite imyaka ingahe? 71. 2001. Ah, Afite imyaka ingahe ubu ngubu? Wavutse 2001. Ese uyu Uba afite ingahe? Njyewe ntayo nzi, man, njyewe ntayo nzi. Oya, yivuge. Ntayo nzi, simbivuze se. Wasubije ko mubajije akabazo koroshye. Ntabwo Umuntu wavutse nsubije. 2001 afite imyaka ingahe? Eh? Njye nize zimwe imbaza imibare, man, mwingora. Biragoye ubwo. Sha mana. Basi Noneho wavutse 20 afite nzabakira ingahe? aka kantu bazagakata. Wanyibwirira, wavutse 2000 afite imyaka ingahe? Ntabwo mbizi, kandi nibwo navutse. Nibwo wavutse? Ntabwo nzi imyaka yanjye. Navutse mu 2000 kandi ntabwo nzi imyaka yanjye. Nine ubu. Ubwo se afite 20 Ubu turi n'ingahe? 2026. Ubwo wavutse 2000 afite Fate ingahe? mu 2000 ukuremo 2026. Nise urumva usigaranye ingahe? Ntabwo mbizi. Kandi mu by'ukuri nicyo gihe navukiye. Biragoye. Fo njye nize ubuzererezi, ntabwo nize imibare. Ubu nicecekeye, byandenze. Ubu nacecetse nyine, wabigenza ute se?